ndagusuhuje wifuriza ibihe byiza ndetse mbona y'umwanya wo kwikaza umuntu wese ugeze hano ari ubwa mbere ndetse nkwibutsa ko aya ari amakuru ya Kigali News ukomeje gukurikirana. Ndagusabye rero niba utari wakora subscribe ko wayikora uyu munsi ugakanda ku kazugira kugira ngo ushimangire yuko uzajya uba uwa mbere mu kubona amakuru meza kandi yizewe tuzajya tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Ndetse nkwibutsa ko gukora subscribe ariyo nkunga yonyine ikomeye kandi tugusaba kugomeza kugumana natwe ujye tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Uyu munsi rero ni inkuru tugiye kubagezaho, ni inkuru yazamuye amarangamutima ya benshi, abantu bamwe na bamwe bibatera igikuba mu Rwanda bose kubera amarurerwa yagaragaye umugabo yakoze. Bamwe bakavuga ko uwo mugabo agomba guhabwa igihano cya burundu kubera amahano yagaragaye yakoze, ariko byaje kubatangaza bitewe n'uko umuhano uyu mugabo yagaragaye yahawe igihano gitonya kandi cyayakoze gikomeye. Aho uwo mugabo yafashwe cyangwa yemeye icyaha ko yasambanyije umwana uri munsi y'imyaka 14 y'amavuko. Uraza kumenya rero uko byagenze, kumana natwe turaza tugusonera byinshi bikubiye muri iyi nkuru nyuma y'akaruhuko gatonya. Reka nongere mbaye ikaze mu makuru ya Kigali News yo kuri itariki ya 12 Gicurasi 2023, aho abanyarwanda bose barimo baribaza impamvu umugabo wasambanyije umwana uri munsi y'imyaka 14 ariko agahabwa igihano cy'imyaka 15 yonyine. Benshi bakavuga ko uyu mugabo yarakwiye guhabwa igihano cya burundu ngo kuko yakoze icyaha gikomeye cyane kandi kitajya kibabarirwa. Ndagusabye rero niba ari ubwa mbere udusuye cyangwa uje hano ko wakora subscribe kandi ukajya munsi ya video urabona akantu kameze nk'akazugiraho gakande, icyo gihe uraba wemeye cyangwa ushimangiye yuko uzajya ubona ibiganiro byinshi bya Kigali News tugenda tubageza umunsi ku munsi, kandi tugusaba no gukora like na comment kuri video zacu kuko natwe biradufasha cyane. Reka rero dutangire n'inkuru yacu, aho uza kwibaza uko umugabo wasambanyije umwana wa 11 ahabwa igihano cy'imyaka cy'imyaka 15 yonyine. Uraza rero gusobanukirwa byinshi. Ingingo ya kane y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange igena ko umuntu wese ushira igitsina mu gitsina cy'umwana mu kibuno cyangwa mu kanwa abakoze icyaha. Igaragaza ko iyo umuntu mukuru yasambanyije umwana uri munsi y'imyaka 14 igihano cy'igifungo cya burundu kidashobora kugabanywa kubera impamvu nyoroshya cyaha. Ibi bihano bikakaye bidashobora kugabanywa byashyizweho mu rwego rwo guca intege abakora icyaha cyo gusambanya abana cyane ko cyari kimaze kuba nka virusi mu Banyarwanda. Ni kenshi hirya no hino humvikana inkuru z'abantu bakunze gusambanya abana, ndetse buri mwaka abangavu basaga 20,000 baterwa inda zitateguwe. Ibyo ariko biba agahomamunwa iyo umuntu mukuru yasambanyije umwana uri munsi y'imyaka 14 kandi bikunze nabyo kumvikana mu bice bitandukanye by'igihugu. Usanzwe itegeko riteganya ko uwahamijwe gusambanya umwana uri munsi y'imyaka 14 y'amavuko anishwe igifungo cya burundu kidashobora kugabanywa. Gusa hari imwe mu mirongo yatanzwe n'urukiko rw'ubujurire igaragaza ko hashobora kugabanywa igihano. Muri 2021 ubushinjacyaha bwaregeye urukiko rwisumbuye rwa Nyagatare Ndayishimiye Emmanuel wari ukurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana w'imyaka 11 y'amavuko. Uyu mugabo yaburanye yemera icyaha ndetse anagisabira imbabazi, byatumye ahanishwa igihano cy'igifungo cya burundu bijyanye n'icyo amategeko kuri iki cyaha ateganya. Ndayishimiye yajuririye urukiko rukuru ariko ntihagira igihinduka kuko mu mikirize y'urubanza nubwo yemeraga icyaha. Nyuma yo kubona ko urukiko rukuru rumugumishirijeho igihano cya burundu, yarongeye ajurira bwa kabiri mu rukiko rw'ubujurire yemera icyaha nk'uko yacyemeye kuva mu bugenzacyaha ndetse agasaba kugabanyirizwa igihano. Uru rubanza rwaburanishijwe muri 2022, urukiko rw'ubujurire rwasanze ntacyo uyu mugabo anenga imikirize ya mbere uretse kuba
yarasabaga kugabanyirizwa igihano gusa. Ntibyari bisanzwe ko umuntu wasambanyije umwana uri muri icyo kigero anishwa igihano kitari igifungo cya burundu, ari nayo mpamvu inkiko zabanje aricyo zamuhanishije kabone nubwo yemeraga ibyo aregwa. Urukiko rw'ubujurire rwaje kubona ko hari impamvu nyoroshya cyaha zishingiye ku kuba ari ubwa mbere akoze icyaha kuva mu bwana, kuko yari afite imyaka 20 gusa. Ibyo byatumye hagabanyirizwa igihano, akatirwa igihano cy'igifungo cy'imyaka 15 aho kuba burundu nk'uko yarabihanishijwe mu nkiko zabanje. Ibi kandi byabaye nyuma yo gushingira ku rubanza rwaciwe muri 2022 aho urukiko rw'ikirenga rwemeje ko igika cy'ingingo 133 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ryo muri 2018 ryateshejwe agaciro ngo kuko kinyuranyije n'ingingo ya 29 n'iy'151 z'itegeko nshinga. Urukiko rw'ubujurire rwagaragaje ko agace k'itegeko kavuga ko igihano cyaba igifungo cya burundu kidashobora kugabanwa kubera impamvu nyoroshya cyaha kanyuranyije n'ingingo ya 29 n'iy'151 y'itegeko nshinga kadakwiye guhabwa agaciro. Ingingo ya 29 y'itegeko nshinga ry'u Rwanda igaragaza ko buri muntu wese afite uburenganzira ku butabera buboneye, mu gihe iyi 151 igaruka ku mahame y'ubucamanza. Kuba ako gace karakuweho kubera ko kadafite ishingiro byatumye urukiko rw'ubujurire ruhanisha Ndayishimiye igihano cy'igifungo cy'imyaka 15 aho kuba igifungo cya burundu. Uwo ni umurongo urukiko rw'ubujurire rwanatanze ku manza nk'izo, rugaragaza ko iyo urukiko rusanze hari impamvu yoroshya cyaha ku mahame n'icyaha cyo gusambanya umwana uri munsi y'imyaka 14 y'amavuko, ushobora kuzishingiraho rukamugabanyiriza igihano. Birumvikana ko kuri ubu nibwo uwasambanyije umwana anishwa igihano cy'igifungo cya burundu gishobora kugabanwa kubera impamvu nyoroshya cyaha, cyane ko hari n'imanza zitandukanye zaciwe hagendewe kuri uwo murongo. Nubwo bimeze bityo ariko ingingo ya 49 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange iteganya ko umucamanza atanga igihano akurikije uburemere bw'icyaha, ingaruka icyaha cyateye, impamvu zatumye agikura, uko wagikoze yari asanzwe yitwara, imibereho ye bwite n'uburyo icyaha cyakozwemo. Birumvikana ko mu kugena igihano urukiko rudategetswe kugabanya igihano niyo haba hari impamvu nyoroshya cyaha, ahubwo rugena igihano mu bushishozi bwarwo nyuma yo kureba imikorere y'icyaha, uregwa akurikiranyweho cyangwa uburyo yakozwemo n'ingaruka cyagize. Tubashimiye mwese mudahwema gukurikira ibiganiro byacu, tunabashishikariza gukomeza kubikunda mukanabitwereka binyuze mu gukora subscribe, share, like, comment, again news. Natwe ntabwo tuzahwema kubagezaho amakuru agezweho mutasanga ahandi, kandi tukayabagezaho ku gihe kugira ngo dukomeze twubake u Rwanda rwiza twese twifuza. Mugire umunsi mwiza kandi muhahe.